Iri ni itangazo ry'umujyi wa Kigali. Iri tangazo rirareba buri muturage wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo rirareba muturarwanda wese ufite ubwenegihugu bw'u Rwanda. Iri tangazo ry'umujyi wa Kigali, nawe munyarwanda, munyarwandakazi, rirakureba muri rusange. Nimvuga itangazo ry'umujyi wa Kigali, mujye mumenya ko ibidukikije cyangwa gushaka impinduramatwara cyangwa gukura ibintu hamwe ibijyana ahandi, cyangwa muri rusange izindi ngingo zigiye zitandukanye. Inkuru rero y'umujyi wa Kigali, umujyi wa Kigali watangaje ko ugiye kwimura ibikorwa by'ububaji n'ibindi bigo byari bisanzwe bikorera mu gace k'Agakinjiro ka Gisozi mu cyanya cyahariwe inganda i Masoro. Ni ukuvuga ngo umujyi wa Kigali watangaje yuko mu Gakinjiro cyangwa mu Gakiriro ka Gisozi bagiye kwimura izi nganda, bakazijyana nk'ahitwa ahahariwe inganda i Masoro, kugira ngo bigabanye inkongi cyangwa zigabanye igihombo zihura nazo. Ni mu gihe Agakinjiro gahora gashya buri gihe, nta munsi nta mwaka urashira Agakinjiro nibura kadahiyemo nk'inshuro eshatu cyangwa nk'inshuro enye. Niyo mpamvu rero polisi y'umujyi wa Kigali yatangaje ko bano bantu ijye kubashakira aho gukorera muri rusange, kugira ngo batazajya bakomeza guhomba. Ni muri rusange, nibamara kugera hariya nibwo bazabasha gukora neza. Ni ukuvuga ngo iri tangazo nk'Abanyarwanda rirabareba. Impamvu uvuga ngo iri tangazo riba ribareba: umuntu ushaka gukoresha utubati, umuntu ushaka gukoresha ibitanda, umuntu ushaka gukoresha inzugi, umuntu ushaka imbaho. Ni ukuvuga ngo Agakinjiro gafatiye abantu benshi runini. Niyo mpamvu mba mvuze ngo itangazo rireba buri munyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Mumenye yuko rero Agakinjiro kagiye kwimurwa kakajyanwa hariya i Masoro muri rusange, kugira ngo bazajye baba ariho bakorera ibikorwa byabo. N'ubundi inganda zagakwiye kujya kure y'umujyi cyangwa hagati y'ingo zitandukanye. Ubundi inganda ziba zigomba kujya ahantu hihariye habugenewe kugira ngo zidahura n'inkongi y'umuriro. Agakinjiro nk'uyu mwaka gahiye inshuro zirenga eshanu muri rusange. Ni mu gihe gashya kandi abaturage benshi bagahomba, noneho bakaka, ni ukuvuga ngo bafite ubwishingizi bahita baka icyo bita, ni ukuvuga ngo iyo watse ubwishingizi inzu yawe igashya uhabwa indi nzu. Ni mu gihe nabo bahabwa ingurane y'ibyahiye bagakomeza akazi. Ariko polisi y'umujyi wa Kigali rero ni ibyo yatangaje kugira ngo izi nganda zimurwe zijyanwe ahantu hafite sécurité n'umutekano muri rusange. Ni mu gihe iyi ngiyi yari amakuru nabagezagaho. Njye nitwa n'Imana Emmanuel, abanzi bazi ku mazina ya Kidasamura Movie. Ariko munyarwanda, munyarwandakazi, rero rwego bwiza kubona umuyoboro wa Kidasamura Movie, nyaboneka nkubwire ngo kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Turaza nanone kugaruka mu mujyi wa Kigali ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Ni mu gihe byatangaje ko nabyo bigiye kuzajya bikora surgery. Nimvuga surgery mwumve kwibagisha, cyangwa murabizi ko n'ubundi gukoresha DNA hano mu Rwanda ni nk'ako kanya bakozaho ukahava umenye ko umwana ari uwawe cyangwa umwana atari uwawe. Ni mu gihe bafite n'irindi koranabuhanga, umugore ashobora kuba atwite mukajya gukora DNA ukamenya niba umwana ari uwawe cyangwa atari uwawe cyangwa yarakubeshye. Ni mu gihe rero ibitaro byitiriwe Umwami Faisal byazanye indi nkuru nziza kandi imeze neza. Ni mu gihe igiye kujya itangira gukora surgery: ushaka kongera ikibuno, ushaka ufite inkomere ku kuguru cyangwa ku kuboko cyangwa ahandi hose hatandukanye, iyo nkomere bayikuraho umubiri wawe ugasubirana itoto muri rusange. Ni mu gihe ibitaro byitiriwe Umwami Faisal byaje nk'igisubizo cy'Abanyarwanda muri rusange. Nawe ufite isura yangiritse cyangwa yahombanye, ibitaro byitiriwe Umwami Faisal mu minsi iri imbere rwose, ni ukuvuga ngo niho bizajya bibera. Abantu bavunikaga bajya mu mahanga burira indege, kandi ibyo bazajya babikora ku giciro gikenya, amafaranga ari hasi yayo mwatangaga mujya mu bihugu by'amahanga muri rusange. Ni mu gihe umuhanzikazi witwa Marina yigize kumvikanwa cyangwa bigize kuvuga yuko yagiye gukoresha surgery mu bihugu byo hanze, nk'ikibuno cye bakagisumbanyisha kikaza kitareshya. Ni mu gihe Marina we yavuze, ariko Marina nawe nta kintu ajya bidutangarizaho muri rusange. Ariko ndashaka nka Kidasamura Movie kuzamuhamagara ku muyoboro wa telefone kugira ngo mubashe kumwiyumvira, tukumva muri rusange ese bundi Marina ikibuno cye koko baracyongereye kirahengama? Nimba rero baracyongereye kigahengama, ubwo arasabwa kuza ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal nawe bakamukorera surgery, ikibuno cye bakakirekeshya muri rusange. So. Tutizimbye mu magambo rero, reka nsoze amakuru yacu ngira gutya ati: mwebwe twabanye kugeza ino video, cyangwa mwarebye ino video kugera irangiye, nongeye kubabwira ngo Imana ibarinde kandi ibahe umugisha. Ndetse Kidasamura Movie ni ihuriro ry'ibiganiro, kandi Kidasamura Movie ahora abatekerezaho. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntugende udakoze subscribe. Urakoze cyane. Nukora subscribe turaba dufatanyije muri rusange mu byo dukora, ariko ubu nudakunda ino video, nyaboneka ntuyikore.